ngo kiramani ngo yakoze ubukwe bwiza ngo kurusha the ben ngo kwa the ben ngo fantazarashize ako kwa kiramani abantu barazinwe zanga gushira bifeyo n'ukimana yo kavuza ukuri inyama zarasigaye niba kiramani yarakoze mwabanyarwanda mu bukwe bwiza bikaba bikubangamiye wa musuzugura wirya inzara musuzugura ukora ubwako cyangwa wowe musuzugura hiturenze ibyo yakoze kandi niba ubona yaragaspiye yaramaze tuza kagama kuyobora inkwano inkwano ngiye nango nyemera nubwo bankoye ariko ntago nyemera kubera icyo utayemera inkwano ubu inkwano bundi nishimwe byo kuba bararezwe neza cyangwa se waritaweho nababyeyi bawe ngiye buri ahubwo ntekereza ko inkwano bayitanga nyuma ubuke bwarabaye kumukundo waramubonye ko ari umukobwa mwiza iyo mugiye kubana rero nyuma yuko mubanye nibwo ubona ko ari umugore mwiza ahita ava ku bukobwa bwiza akaba ku mugore mwiza yamara kuba umugore mwiza akaba ari bwujyana byashimwe nge nuko najya mbigenzi ndubiyoboye nta mukobwa utwara umugabo w'abandi gese injyana nabyemera ahubwo abo bagabo ni imbesire n'ingegera zirwa zibunga nyine kandi iyo umuntu ari inzererezi nyine arazerera habwo umuntu yaba afite uruzerero muri we ngo umushikamishe mu ntebe ngicara kandi aremye mu rubungo arabunga gusa ubu noneho amabuno araza kurikora abashyizemo za niba ari tangawizi basigaye bashyira mu gibuno ni tangawizi ibyo byo nabyo ni magi narabyo erega iyi mihanda Ese ko n'umva mufite makuru yose. Ni magi we, asigaye bashyira nk'umwe ngo ubumagi bikagenda bikabyimba bikamera nk'ishashi bahaze cyangwa igipirizo. Nari ngiye kubivuga. Uwo mugore yatandukanye n'abagabo babiri. Uwo wapfuye ni uwa gatatu, niwe wa gatatu. Niwe wari wagiye gukorana ubukwe. Uwo mugore yitwa nde? Bamwita Pastor Mutesi. Pastor Mutesi. None se umupasiteri ashaka abagabo batatu. Cyangwa ni iki yitirirwa? Ushako ni hari giye rwanga. Rukanga ari abagabo batatu se. Abagabo batatu bose niba bi muhe. Nese umuntu nagira nakundana n'umuntu ejo bagatandukana gafata undi bose bakitwa aba ex be. Urukundo. Kundana ukabona bidashoboka ugare ukamureka ugafata undi nago bitwa abagabo. Niba kwa ari ugukundana. Nago yabarengana nyine ushobora gukundana n'umuntu ukasanga ntibizavamo ugakomeza. Ariko niba barabanye uwa mbere bagatandukana bagadivorce wa kabiri bakabana nabo bakadivorce ndunumva uwo mugore ari ufite ikibazo hari igihe bakora ama divorce ariko narumvise ngo hari igihe mbere ya divorce babakingirana hano niba icyo oya ngo usinzi numvise ngo ari ukubahereza ngo barangize ibara meza atandatu niba aratatu n'imyaka ibiri basigaye bari bavuga ati mubanze mugende mwongere mwitekerezeho neza ngo bakabaha room muraganira bakagari mukagaririzwa ubundi bakabaha icyumba niyo mumaze nk'icyumweru mutabana gahita nyine mugira ibyo mwikore mukiyunga bakagaruka bavuga ati ya divorce tuyifuye gusambana bisigaye byarabaye umuco nta muntu kibihisha n'utuntu tworoshye asohoka naho ngaho akakubwira ati mvuyeyo kandi kera ahubwo wari ufite n'ubwoba bwo kureba umuntu Kabanja gukareba hepfo ruguru hose ahubwo nuwo mwasambaye kumva ejo ntuzongera kumureba ngo bikunde ariko ubu ngubu noneho habayeho ngo na 3 sam na 4 sam muzikeba Yesi kananye mbifurize kandi nze mbifurize komeza kugwa neza mu muri mudukwikira muri benshi mbona no kugira ngo mbifurize intangiriro zizazo kwezi kwa gatatu twamaze kwinjiramo uyu munsi akaba ari tariki 5 z'uku kwezo mbasabira kugira ngo Imana ikomeze ibagure ndetse Imana ikomeze ibahereze ibyo mukeneye cyane cyane ko buri yatwebwe ngo tuba dukeneye ngo amafaranga nicyo kintu tudusaba Imana cyambere hari ikindi wasaba Imana
atari amafaranga. Njye ntabwo nahisaho amafaranga. Kugira ubuzima. Ubuzima? Kuramba. Ubuzima ni to umuntu usaba Imana. Ubuzima buzira umuze. Umuze ni umuke. Ubundi ubuzima iyo budafite umuze nyine uko nyine ubutarwaye. Umuze bwo no burwaye. Ubu no burwaye ni ikintu nyise cyo cyose cyatuma nyine ubuzima bwawe nyine bugira. Eh niwa bavuga ngo no buzima buzira umuze. Butarwaye sida. Sida. Butarwaye malaria, butarwaye iki nyine ku buri muzima gusa. Umerewe neza. Umeze neza? Shameze neza kabisa. Rekana nangire mwifuriza ukwezi gushyashya. Eh? Rekana nangire mwifuriza ukwezi gushyashya twatangiye. Yego, kwezi kwiza kuba mu munsi wa mugore. Eh, ariko narabyumvise. Tariki 8. Hako umunsi umugabo uzaza ryari? Ubwo nyine iyo haje ko iyo bavuze ko umunsi itariki runaka ari umunsi w'umugore ntekereza ko indi yose ubwo ari y'umugabo. Bafashe uwo ngo bayigenere umugore. Ubwo umunsi. Kuko iminsi hariho n'uwo umugabo bawuvuga. Ngo yose ni y'abagabo uretse uwo ngo. Asa ubwo nkawe. Ku giti cyawe. Nk'akantu ubwo washaka kwaye gukorera ku munsi w'abagore hahantu uvuga ati uyu munsi cyakora. Wari umunsi wanjye ubwo kaba ari nk'agaki. Nk'akantu bashaka kunkorera. Kaga surprise cyakora. Abagore mukunda surprise ndabizi. Ibyo kugutera cyangwa se kuguheka umugabo ndabona taza. Kado ya danje ifitani huriye nibyo nkunda. Ibyo ukunda. Ubwo ni nk'ibiki? Ibyo nkunda se ni ibanga. Umugabo wanjye ni ubizi. Eh ni ubizi. Ako kantu ubu niko kagushimisha. Njye mora nishimye ariko umunsi w'umugore nyine. Aba ari umwihariko cyane ku mugabo wawe kuko nyine yari umugore yari umunsi w'umugore nyine buri mugabo wese agomba kumenya umugore we afashe nk'akanya akajya mu gikoni akagutekera byagushimisha akantekera yajya abikora atari n'umunsi w'umugore ajya yiyongoza rwose akabikora ko naragiye biraya akabihata asubwo yabihata uhari ntabwo yabikora mureberera wenda nk'umuco nko kuvuga ngo ndabihamashyi ariko ashobora kubinkorera nka surprise mvuye nko ku kazi nkasanga yabikoze da kuko hari ngenzi hari abagabo ngenzi bagiye ba wenda muri buno buzima bwacu wenda bwa gisore ahubwira ati ngiye birangira najyaga mbihata atiza hano mbereke oya ni gihe ni gihe umugabo abashaka guteka akavuga ati ngiye umugabo wanjye ajya abikora ejo nuko kenshi wenda ngiye abadahari ariko gihahari yarambwiye ati ejo mfite gahunda yo kubatekera ashobora guteka turi kumwe wenda nkamufasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi cyangwa nkajya mukatira ibyo mukatira ari bikoreshe cyangwa mutegurira ibyo akoresha nawe akajya tugatekana mugakomeza mukajya mutekana tugatekana hari abibona bakavuga ati uyu mugabo ashobora gusanga babaye nk'inganzwe cyangwa se aragize inganzwe n'umugore we ibyo si byaba ari ikibazo umugabo w'inganzwa ni iki kuko hari abagore nzi bajya bavuga yuko ngo abaye ngo yamuhaye ke yango no kuba yazana ngo twatwenda ngo twimbere nkakatumumesera kandi akamubaza se ubwo ndamutse ndwaye ubwo niwabimesera ese ubu ndatumeshe bigutwaye iki kari umugabo we ngiye kutumesa ntabwo mbibona nk'ikibazo utwo twenda se ntuzi nta nubwo wenda ndatumuhanga dufure ariko urugo nubwumvikane mushobora kumvikana cyangwa se mukuzuzanya mu bintu byose biterwa n'ukuntu umuntu ari flexible yiyoroshya cyangwa se yikomeza hari abagabo nyine aba taha n'abana bagakangara namwe bakajya mu byumba abandi bakagwirirana ariko njyewe ntekereza ko nta mugabo w'inganzwa nta n'umugore wakabaye ngo uwo mu rugo niko njya mbyumva byose bishobora mushobora kumvikana kandi bikagerwaho utwo twenda se ubundi tumvuriye ngese utwanjye ko na utwawe ko nadufura ntabagabo n'abagore se bafura amabox ariko uri ibintu by'ubwo buriya ibintu byabye bya gender balance ujye ubyemera gender balance abantu baruzuzanya pe ushobora kuba mfite nubwo bushobozi bwo kuba nakora iyo mirimo yose yo mu rugo nkarenzaho no kwinjiza amafaranga arenze wenda nayo umugabo yinjiza ubwo bushobozi nkaba mbufite cyangwa se umugabo akaba afite ubushobozi bwo kuba uzi ko ariko buriya no gukora imirimo yo mu rugo ari impano yego urabizi ko ari impano kuko hari abatabizi kubikora
hari umugabo ushobora kugukorera imirimo yo mu rugo n'umugore akayikora ukabona umugabo n'ubizi cyane kurenza uwo mugore ese ubwo umugore ni ingano uwo mugabo ni inganzwa ubwo babonese bwa si nk'ubuzima bose baba baragiye babamo eh na background irakonta ku muntu ushobora kuba uko wakuze wakuze ubikora yego kura gubwirwa ngo teka fura gira gutya mama akagutoza ibintu byose uri umugore unda kaba yarakuriye ari umugo icyaye bakiza amasamo we yari uko bimeze yes icyo gihe ubishoboye nyina arabikora ubishoboye arabikora by the way arabyibushye cyane cyane kuri ntago narinzi ko ubu narinzi ko ndi muri sport nananutse arabyibushye agapo ariko nagapo nubundi ayagenda waranyanze wowe uzatuvugana kuri telefone gusa oya ariko ega muri iminsi abantu basigaye banasura nuriye wasati buri ngo sinzi umuntu ejo numvishe ngo reka nkusureye ngo kuri stade eh akareba stade ngo nakubonye ngo nabibonye ugasanga amakuru kako ni uyu munsi amakuru y'umuntu umuntu yamenyera kuri stade yagize ibyago urabibona yagize ubukwe urabibona yasohotse urabibona ese ubwo nubu musoye umusuye kuri stade ese urabizi giye yatahiye ubwo bukwe uhenda byarangiye aje atashya rwaye cyangwa yakoze accident ari gutaha ubwo se ugashaka ko abo umuvumbye mu kwe kandi wari we watumiye oya ariko iyo stade wabonye si uwo munsi uwo munsi ntaguze kwameze ni stade wabonye yego ariko byiburi yo hajemo nakantu ko gutelefona kumva ko umuntu ameze biba ari sawa sinzi niba urukundo rwo rwakonje ariko nta rundi rwango ngiye mbibonamo oya nta rwango ruba rurimo abantu bihugiyeho rimwe na rimwe n'akazi hari igihe katuyobora gusanga n'umwana kubona gake mu cyumweru cyangwa se n'umwana niwubonera umwanya bitewe n'umwanya ugira ku munsi gasanga nyine biritwa ko urukundo rwakonje ariko n'amafaranga ari kuyahiga nyine nta burundi bugome burimo ubwo hari akantu uvuze ngo kuko umuntu yagiye mu kazi ndibaza ngo wireka nze ngo uhamagare ndibaza ngo urumwe mu bantu nze neza ko bamaze muri sinema igihe kinini kandi nagiye nsanga abantu benshi bagiye bakora sinema baragiye bamwe bafite amacano yabo undi afite cano ye wowe kuyitegeza ushinga cano ye kandi nze neza ko wayishobora cano rero ntago nzayishinga kubera icyo abandi kuba basigaye baratunze cano nge nsigaye mbyita ngo ni gutunga cano umugore mwiza bose batunze cano gira cano gira cano mu Nyarwanda kazi oya mugore mwiza nge niko nabyise kwa ko umugore wese yumva ko ari mwiza kandi ashobora kuba yajya kuri kamera bakamureba yaguze cano yese ashaka cano cano rero cano nakazi yego nge niko mbyemera nakazi rimwe na rimwe nuko hari igihe wenda gakoreshwa nabi mukagakoreshamo mugira ngo murire ku bantu gasanga nka Saber imaranga burira n'urugero ntanze kubera izina afite namuvuga nkagahita izo views zigacuruza cyangwa se yago cyangwa nabandi iyo utekereje gukora cano ni umushinga n'ubundi ubutekereje wo gukora mu gihe rero ngewe nyuma ya filme mfite akazi gasanzwe kabuye mu wanabonye wanakoze mbere yuko njya muri film nakoze mbere yuko njya muri film ntabwo rero nabona umwanya wayo macano ya buri munsi ngo mbone n'umwanya wateriye mbone n'umwanya w'ibindi n'ibindi so kusuzugura akazi kuko nayirinjiza ni byiza ariko ntabwo ngiye mbikunda kandi umuntu wese akora akazi akunze kuba ubona bamwe mu nshuti zawe cyangwa se abusanzwe uzi wenda muri ino industry wenda ya sinema ukabona ejo umwe ari gusebya mugenzi we undi aravuga ibyo mu rugo rwa mugenzi we ngaba batandukanye n'abagabo babo abagize ute wowe kwita icyayi nk'umuntu ubirebera cyangwa se umuntu usanzwe uri nk'imboni yabo cyangwa se ubazi nashoka ibi bijya bigutera bavuga ati ni gute umugore afata mugenzi we akamwandagaza kandi ejo nawe ashobora kumwandagaza wampaye urugero nk'urugero byo navuga ni kuri saga imaze iminsi yarabaye y'uwitwa Clarisse ufite cyane yitwa Karara n'abitwa ngo ni Imanga cyangwa se n'uwitwa ngo ni umugore we nuza wirubavuye watandukanye n'umugabo we ariko ukibaza ngo ni gute umugore ajya kwandagaza mugenzi we agatangira kuvuga akabaye mu rugo cyangwa se ibyago yagize kandi utaragize atarigeza byikururira ibyo bintu ni bibi cyane nabifata nko kwambika ubusa mugenzi wawe
ngiye ku giti cyawe uko wabyumvise ufite uko wabyumvise nanye mfite uko wenda nabibonye hari no Clarisse nagerageje no kumuvugisha ku ruhande rwanjye nkanjye ariko nyine ariko rero ntabwo ari byiza ko twakicara kwicajwe n'umuntu ngo nicare nshaka kuvuga muhire ariko kinyicaje kugira ngo nje muhira ngaburire rwo rugero natanga niyo si tugezemo rero nabwo rero ari byiza uzi ko muhi ibintu biri hanze habyinjiza amafaranga ni byinshi abe make ariko utiteranyije n'umuntu harango ngo uricara ku ntebe gusa ngo yiceye ku ntebe ngo kavuga amafaranga ngaraboneka kandi umuntu kamuvuga nyiruka mutotonga none se ubu wenda Clarisse cyangwa so wimusanze sinzi wavuze undi uwicaye akavuga sibyo akamanuka mugenzi we mugenzi wawe uzamumanuka mpaka uzamumanuka umwaka se nibi trending igihe kinini bizabukweze n'icyumweru gusa n'icyumweru sinzi ko kiri ubwo se amafaranga uzayarya igihe kingana iki nuki inda ntihaga ntago nda igihaga ngo umuntu abe abaye satisfied kuburyo atazongera gukenera kurya niyo mpamvu mvuga ngo fata make yawe utandagaje mugenzi wawe cyangwa se ntunayafate ariko niwisebye ese wa muntu nicaye ahangaha nsebya ejo nimukenera kandi ko gucya bwitwejo yego ejo nimukenera birashoboka ko namukenera ntago nzaho nzago sinza umwana wanjye turi kubyara nta mpamvu rero yo kwicara usebanya ntago ngiye mbifata nk'ubutwari mbifata nk'ubugwari ngo ndamuzi ngo twarakoranye ngo umugabo ngo ntago babanye neza kandi nawe ushobora gusanga ejo wawe ese ubundi umugabo ubundi umugabo wanjye tutabanye neza bikurebaho iki nk'amuhire oya kandi aba ari amakuru tuba tugomba kwicara ku bandi tukayasesengura murasesengura ingo z'abandi se kubera iki mwakwisesenguye ubwanyu ubu nicaye na buri cyo mvugaho wicaye wa buri cyo mvugaho happy ngiye kugusesengura nte imana yagusesenguye ayo matiku ni wari gucuruza nicyo muri buzira rero murazirinda zanyu ahubwo musenga imana ibaho ubwenge bwo gukora ese we ko ntarumva sabe yicaye yavuze umuntu ntago yinjiza si we muntu winjiza kuri YouTube ngewe ukeretse niba wenda ariko mureba cyane simbizi ariko si we muntu YouTube azuvuga ngo Niwe mukuru wacu niwe mukuru wanyu kuki ari umukuru wanyu ntatiko agira ntatiko ndabona riciwe nshaka gusanga ataze kuvugira ku karubanda ko arebwa ubwo aba yakoresheje kamera abamuzi bangana iki uretse abamuzi behind the camera tumubona gutya reka abagendera muri raravaye none ko yinjiza si yinjiza se kubarenza hari tiko se riciwe mwatuje mugakora ibindi ibaze nk'aho hari umuntu akuvuzeho ngewe wazayugerageje cyangwa ukagira umuntu bihereza akagerageza guki nanjye ntabwo ndikirage nawe nawe ubanza nawe ikintu gitiko nawe umuntu akuzamuhitira ngewe ntabwo nakicara ngo mvuge umuntu pe nago iryo kosa narikora ariko wamvuze nakwishyura ntabwo ari akabati ngewe nakurenza ahubwo kuko guhangana njye bigerageza Kigali mu Rwanda ubwo nk'inama wagira bariya abagore ni iyihe oya nibaceceke bareke gushwana kwako barabuye nakubwo si ugushwana ketse niba umwe yaravuze agasubiza akazana itiku zo mu ngo zabo hari uwasubije n'uwavuze gusa cyangwa yaravuze aranasubiza abandi ariko sinabona basubiza ntawashubije uwo wavuze natuze rero dorari kwituka burya ngo iyo umuntu ngo iyo utuka umuntu atagusubiza ngo uburi kwituka niwo buri kwiharabita ariko shaka ivuze umuntu ati umuntu ntagusubiza ukuntu biryana biraryana cyane ariko ntabwo nabona imbaraga ziceceka wamvuze wowe keretse wankingirana nko muri eglise urwo rusengero narwo sinzi ukuntu rwaba rumeze bagashyiramo ferabeto ushyizemo ferabeto nta mabati arimo kuko amabati hari ukuntu wegura gutyo ugahita uca hejuru muri purafu uciyemo nanjye nashaka hari umugozi hafi nkakwanika ejo wundi hari inkuru y'uwitwa Pastor Mutesi yavuzweho ko kuba yaratandukanye n'umugabo we wari wagiye gukorana ubukwe ndetse umugabo yari amaze gutanga n'inkwano ndetse muri uku kwezi kwa 11 k'uyu mwaka twamaze kwinjiramo nibwo ari gukora mariage nibwo yari gukora mariage yego ariko ngo umugabo nak'umugore akaba yari amaze gutandukana n'abagabo babiri uyu munsi kuba umugore ari umupasiteri akavugwaho izo kesi nk'izo ni si byaba ari nk'ikimwaro cyangwa se ari nko guta nk'ikuzo mu bintu
uwo mugore yatandukanye n'abagabo babiri uwo wapfuye no wagatatu niwe wagatatu niwe waragiye gukorana ubukwe uwo mugore yitwa nde bamwita Pastor Mutesi Pastor Mutesi none se umupasteur ashaka abagabo batatu cyangwa ni iki yitirirwa urushako ni hari giye rwanga rukanga ari abagabo batatu se sagawa batatu bose niba bi muhe nese umuntu nagira nakundana n'umuntu ejo bagatanukana gafata undi bose bakitwa ba exibe urukundo kundana ukabona bidashoboka ugare ukamureka ugafata undi nago bitwa abagabo niba kwari ugukundana nago yabarengana yino ushobora gukundana n'umuntu ukasanga ntibizavamo ugakomeza ariko niba barabanye uwa mbere bagatandukana baga divorce wa kabiri bakabana nabo baka divorce ndunumva uwo mugore ari ufite ikibazo umugore nagabagabo cyetse niba aba bagabo bavukana nese gukeye wenda bakaba baravuganye ikibazo hubwo baravukana sabo bagabo abo bagabo baravukana ngo babe barabiganiriyeho bati tumwange turi babiri tumugira yari impanga nanone niyo baba ari impanga ntago ntekereza ko watandukana n'abagabo babiri ngo uje gushaka uwa gatatu wowe nta kibazo ufite wabuziranye se n'abantu babe gusa ntago mbizi kandi ubwo bagabo cyetse niba ari sinzi uko byumva ariko ndukumva uwo mugore afite ikibazo ntago muze ariko ndikumva afite ikibazo ubwo se kuba uyu mugabo yaramaze gutanga inkwano ku mugore nawe ufite icyo nakwita ngo ni background imeze kuriya n'uburyo bwo kumuhesha icyubahiro cyangwa se n'uburyo bwo kuba wenda ibitaragaragaye cyangwa se sinzi uko nabyita ku giti cyanjye kuba yaratanze inkwano ku mugore umaze gutandukana n'abagabo babiri si nk'igisebo oya nagari igise hari igihe bajya bavuga ngo nta murozi wabuze umukarabya birashoboka ko uwo mugore yaba ari mubi kuko iyo story numvise y'aba bagabo babiri aho hantu harimo ikibazo ntarasobanukirwa ariko ndaza kureba wenda yego uwo nguwo waje kumukwa rero we ashobora kuba ari umupfakare umugabo cyangwa se bakaba barikundaniye cyangwa se mu batumye asenya yakeneye kongera gushaka ari uwo nguwo bagira ngo bigumanire byose birashoboka kuko njye nshobora gusenya kubera urukundo mfitanye nawe dufitanye iyo gahunda niba ibyo bintu ari kesi niba ari ibintu byabaye mu gihe kimwe ariko niba ari imyaka runaka yashize akongera akihurira n'uwo nguwo uwagakwa ntabwo wamuveba nyine abantu bafite uko bakunda ushobora gukunda umuntu muzima ushobora gukunda umusazi ariko buri ubukene ntabwo ushobora gutuma abantu batandukana ubukene usanga wenda ukundanye n'umugabo wenda yari afite amafaranga afite akazi keza ejo biranze yavuye mu kazi ugasanga ejo muhise mutandukana kubera ko hari ibyo mwahuye afite uyu munsi atagifite hari imyumvire ibiri hagati yanyu uba warakunze ibyo afite ntabwo uba warakunze uwo mugabo ntabwo nemera ko umuntu wakunze mushobora gutandukana kubera amafaranga ntabwo mbyemera nibyo ndibyo bavuga ngo mu bukire cyangwa mu bukene ngo mugomba kubana mutandukanywe n'urupfu ahubwo ese uburambwiza ukuri ko ni urugero ko aka kanya irimo umugabo wenda mwarabunanye wenda hari ukuntu wenda ahagaze neza mu buryo buri financial mukagera mu rugo wenda ugakomeza mukabaho neza ariko nyuma hakaza kuba akantu gatuma mugira ute mukena cyangwa se muva kuri ya balance mwajyaga mubona nka muta se ukaba na muta nibishoboka nge ntago amafaranga yantandukanya n'umugabo wanjye ntago bishoboka cyakora naramukundiye ayo mafaranga ayabuze na muto ariko atariyo namukundiye mu bibi no mu byiza tuzabana nicyo rukundo rusobanura erega buriya nta divorce ibaho imbere y'Imana Imana iyo twashyingiwe cyane cyane mu rusengero abantu b'abakristo bizera Imana iyo wavuze ngo mu bibi no mu byiza ukabikorera mu rusengero Imana ihita yandika ko abantu bashingiwe kuko niba waratashye amakwe pasiteri ubwo aravuga ngo icyo Imana yafatanyije ntabwo ndiwo kugitandukanya nyuma yo kubasezeranya niko pasiteri avuga rero nimujya kumanura ukuboko hariya ngira ngo divorce zibera ku mirenge cyangwa se mwasezeraniye ariko mu gihugu ntabwo zibera mu maeglise mwasezeraniyemo ushobora gutandukana na Aime mu maso y'abantu ariko imbere y'Imana aba cyanditse ko ari umugore wawe niyo washaka abagabo icumi
wa undi mana niwe ibifite ako se buri abibaho ku buryo umushaka kuba mwakora divorce urumugabo ejo mwakongera kubona ko byakunda mukanya mugasubirana eh hari giye bakora ama divorce ariko narumvise ngo hari giye mbere ya divorce babakingirana hano niba ari cyo oya ngo usinzumvise ngo arukora bahereza ngo barangiza ibaramiza atandatu niba ari atatu ni imyaka ibiri basigaye bagiye bavuga ati mubanze mugende mwongere mwitekerezeho neza ngo bakabaha room muraganira bakagari mukagaririzwa ubundi bakabaha icyumba niba mumaze nk'icyumweru mutabana gahita nyine mugira ibyo mwikore mukiyunga bakagaruka bavuga ati ya divorce tuyifuye ariko baze ifata umugabo n'umugore bakamushyira mu cyumba ati mugende ngo nimudakiranuka nyine turashaka icyo turahita dukora divorce turayandika ariko ni mwiyunga ubwo muratubwira umwanzuro mukagenda muka yego yandi agapfeka mukiyenza nyo mukagaruka mubwira executive ati bya bintu twabivuye ati bya bintu twaje gusanga twaratekerezaga nabi turasubiranye turatashye uyu munsi ikintu kitwa gutanga inkwano ku mukobwa cyangwa se ku mugore wumva ari ikintu uyu munsi bya twahireme cyane cyangwa twahagaciro inkwano inkwano ngiye ntago nyemera nubwo bankoye ariko ntago nyemera kubera icyo utayemera inkwano inkwano ubundi nishimwe byo kuba bararezwe neza cyangwa se waritaweho n'ababyeyi bawe ngiye buri ahubwo ntekereza ko inkwano bayitanga nyuma ubukwe bwarabaye gute none se umuntu iyo utarabana n'umuntu ubutamuzi ijana ku ijana ubumuzi mu rukundo ariko ntago umuzi mu rugo kandi iyo nkwano igiye gushimirwa umugore mwiza wahawe cyangwa ego sibyo bareze neza bareze neza wabonye imico eh nugera nagera mu rugo wamaze kubona ko ari umugore mwiza kumukundo waramubonye ko ari umukobwa mwiza iyo mugiye kubana rero nyuma yuko mubanye nibwo ubona ko ari umugore mwiza ahita ava ku bukobwa bwiza akaba ku mugore mwiza yamara kuba umugore mwiza akaba ari bwujyana ryashimwe nge nuko najya mbigenzi ndubiyoboye ujya kumva kuva umukobwa aravuze ati nge niba uri umuhungu utazatanga miliyoni ebyiri iwacu cyangwa eshanu oya nta nubwo ariko inkwano igira ntago inkwano igira hari abavuga ko bagomba gutanga miliyoni nk'ebyiri zisigaye numva ngo ebyiri ngo imwe n'igice ngo eshatu ntago byashoboka ngo ngura n'umudiyasipora ngo azazane eshanu eh bitewe ni nta nubwo ngiye ntekereza ko inkwano nakagombye ngiye kukubwira iyo uzana cyangwa ngo iwabo w'umukobwa bakubwire ngo turashakaye kandi ari icyo gihe ubugurishije icyo gihe ubugurishije atuzazane nk'ebyiri ziki zo kuko umukobwa wacu kwako twamureze neza agakura neza ntago mumurera nari mpari ngomba kubanza nkareba koko ko mwamureze neza nakunze umukobwa mwiza ndabibona ko ari mwiza n'imico yo mu bukobwa ndayibona ni sawa ariko siyo mu bugore ndayizi ejo ugasanga ngo ramutanze inkwano ejo ugasanga ngo ntago ari n'isugi isugi yo ndetse umuntu ntiyafatwa ku ngufu akagenda atari isugi ntago usugi ntago nabukte ntago abaye ari ibyago yagize byo gufatwa ku ngufu ibyo nta kibazo ariko zabaye ubwo busugi yarabutaye n'ubundi kandi ashaka n'inkwano muri gute ngo utari isugi munanga n'inkwano ubundi nsigaye mbona bakundana mu gitondo nimugoroba bagahita biryamanira na muhire nayo bakaba bakundanye nimugoroba bagahita bakora gahunda yabo ejo agahita akubitana na Jado bikagenda gutyo gusambana bisigaye byarabaye umuco nta muntu ukibihisha n'utuntu tworoshye asohoka naho ngaho akakubwira ati mvuyeyo kandi kera ahubwo wari ufite n'ubwoba bwo kureba umuntu abanje gukareba kareba hepfo ruguru hose ahubwo n'uwo mwasambaye kumva ejo ntuzongera kumureba ngo bikunde ariko ubu ngubu noneho habayeho ngo na 3 sam na 4 sam asigaye bafite n'ibintu biri gukura ntaho tujya nta hantu turi kujya ugasanga umuhungu arakubwira ati ngewe ntabwo nafite yo kurongora uyu mukobwa akavuga ati ngewe ugasanga atabagora umuhungu umusore abayeho afite abagore watekereje inzobe n'ibikara n'imburemure n'umugufi bose binjiriwe mu gihe ashaka umunsi ashaka igihe abishakiye uko umutima uteye rimwe na rimwe bakazana n'ibyo arya basigaye baba n'abasohokana bakabagaburira bakahita babataha abakobwa se umukobwa ari nawe witangiye amafaranga cyangwa umugore harya ubwo uwo musore ubona ibintu byose uko abishaka azagira igitekerezo cyo gushaka keretse ubwo imana ni ntibishoboka
ntibishoboka ababone ababone imana yaramushyiriye mimi yagahubwo yararonse baricara akavuga ngo ndashima imana kwajyanga imana ibyo bintu yarabiplaninze turi mu mikino y'ubuzima kandi nyine niyo si turi misigiye kurangira njye njya mbibona bivuga ngo akantu k'inkwano we kugitsiye nago kemera oya inkwano njyewe ntabwo nyemera ngo umukobwa wavuye ngo mu rugo ngo batangwa atada ngo batatanze inkwano ngo abagiye nabi ngo abagiye nk'ikirara ngo abagiye kwishyingiza ngo hari n'abagore noneho muri iminsi ngo basigaye bazifata bakazereza abagabo babo kugira ngo bazibatangire mu rugo barahari rwose ndanabazi ngiye barabonze ugasanga muri kiri ariko rimwe na rimwe usanga ari imyaka hari abakobwa baba barakoze kufi kera imyaka ikabasiga imyaka yamusigarira akavuga ati uyu muntu turakundanye kandi ndamukunda ariko iwacu ndabazi ntabwo yantwara nta mafaranga yego reka nyamuhe agahitamo kuyamuha kugira ngo arebe ko yave iwabo ibyo bintu birahari ubwo byo se nko kwirongoza kuba umuntu ashobora kuba nese ikibazo njye mfite ni iki reka tunibutse n'abantu ko duhinduye aho twari turi imvura hanze yaritangiye kuba kuba ushobora kuba ugiye gushakana n'umuhungu cyangwa se umugabo ubwe nagasho afite ubushobozi bwo kuba yafata amafaranga runaka be n'ibihumbi ijana yavanye mu mbaraga ze cyangwa se yavanye mu bushobozi bwe ngo aza guhesha agaciro nk'umugore agiye gushyira mu rugo cyangwa se agiye kuvana iwabo bigasaba ko wowe wakoze saving cyangwa se wabonye amafaranga ufata nk'ibihumbi magana atanu uvuga ati akira amafaranga basuzanywe ubwo mbifata nko kwirongoza kuko muri iyi minsi urabizi ko abukobwa asigaye nka 20 nibwo agahita avuga ati mpara njye no kambayeho imyaka 21 nirindwi nirindwi uri umukobwa yakubitamo 30 mbese umubwiye ati dukore ubukwe mu gitondo bibaye ngombwa ko n'isambu iwabo bamuhaye yahita yigurisha ariko mugakura ubukwe ibirori bigataha ubwo bukwe rero nta nubwo buramba ntabwo buramba hari abantu nzi hari umukobwa nzi we yari yikuriye yarakuze pe shatse inyuma yanjye bavuga ko nawe yahaye umuhungu amafaranga akora ubukwe ubukwe rwose pe turabutaha ubukwe burabara abana barabyara umwana wa mbere y'amafaranga y'umugore acika intege umugabo urumva ntacyo akora ko umugore n'ubundi bahavugwaga ko n'ubundi ari we umutunzi ubwo igihe kigeze umugabo amafaranga yo kwishyura n'iyo nzu babamo nayo arabura amafaranga amaze kubura iwabo w'umukobwa bafite amazu babaha umuryango menya ari icyumba na saro cyangwa ibyumba bibiri nabyumvaga gutyo kuko bagiye iwabo sinigeze mbasura n'abasuye ari abajya n'ibisanzwe bageze iwabo kuko iwabo w'umukobwa ngo ari ku musozi hejuru hazamuka cyane imodoka ntihagera umuhungu ati imodoka ntihagera umuhungu ati aha hantu rero muhagwatirize ni imiryango myinshi rero ni amazu menshi umuhungu ati mugwatirize aha hantu banki impa amafaranga ngo uri imodoka sinzaterera uwo musore yego abwira umugore we bamaze kugirana umwana sebukwe ubwo ni nkaha ubwo ni nka hano naho ni nkaho naba mfite nk'umuryango uri ushamikiye ku nzu yanjye ariko ubyo bavugira muri uwo muryango mbyumva nicaye hano muri saro ngo sebukwe arabyumva niba ari sebukwe nawe nyirabukwe sinzi uwabyumvise ati yombwa insuzugure muhaye umugore muhaye aho aba ndamutunze n'ibyo kurya ubwo afite ukuntu wenda yabafashaga none ngo atirize n'aha ngaha ajya abona uko azamuka mu modoka ararakara muhaye umugore w'ubuntu umugore wamushakire n'imodoka umugore bamutukira iwabo nk'uko nyine nk'uha muri saro umugabo abyumva kumwe nyine amazu afite ukuntu afatanye bahana amakuru umugabo ntiyabyutse amuta arigendera ubu ntibabana umugabo yashatse n'undi mugore byararangiye ubwo bivuga ngo umukobwa bwo yarizize yazize amagambo se yavuze kandi kuko yarashingiye kukuri ntabwo umukobwa ngewe nemera ko yizize ariko ntabwo yizize mu buryo bw'uko ise yarakaye yizize mbere na mbere atanga inkwano yo kumuko muhe ngewe mfite amafaranga nkanjye
mfite amafaranga nzi neza ko umuhungu nkunda nta amafaranga afite kandi mbishyuhiye gushaka yego naza tukabana tukayarya ariko ntago naguha ngo nkwe nta bukwe cyane kugeza igihe uzagirira ubushobozi butuma ukora ibyo ushaka nk'umugabo ariko nta gutekereje ibyo ukora ngendeye ku by'abandi mbona bakora cyangwa se ubukwe bwose ari mariage y'ikanzu y'umweru n'agatimba uza abantu bibaniye nta bukwe bibaniye neza ikintu bangana ejo gakora ubukwe bwa miliyoni 100 ejo ukabona muhisa mutaje ejo umugahita mujya kumanura akaboko bimaze iki byo ngibyo birutwa nuko twakwitambikira n'amaguru tukajya kwibera muri karabaye cyangwa cyangwa kimisagara tukajya muri dobandi tukabana kera kabanye imana yashyizemo imiyaga tugakora bwa bukwe bwacu twifuzaga cyangwa se tugakora ibyo twifuzaga nubwo bitaba ubukwe wo umuhungu ubundi abagomba gukora ikintu yatekereje ku mugore we kandi n'umugore wagomba gukora ikintu yatekereje ku mugabo we nta n'urugo rwubaka n'urundi yego urugo rwose rero rufite uburyo rwubakwa ubwo uvuza akantu bya kugo umuntu witwa Kiramane uramuzi Kiramane ndamuzi yego umuzi gute Kiramane papa we umusaza witwa Shyaka mu runana no umubyara yonkere umugabo wanjye ibivamvu bikubaje nangiye kuri iyo introduction nuko dusangiza inkuru cyangwa se tubwira ibyamubayeho cyangwa se uko yahasorinze kugira ngo uyu munsi abageze ahageze uyu munsi haruzima aciyemo kuko yaratubwiye ati njyewe njyarana na Shemuza cyangwa se mutera inda bwa mbere iwabo baramwanze ndetse banamubwira yuko agomba gusubira ku muhungu wamuteye inda ati kuva icyo gihe rero twabanye nawe abaye ari kiraye ibiro ikiro kimwe twakirya guko kiri yaba ari inzu bukode anyuza hanange nkanyura nkashakisha iyo nzu tukayishyura yaba umwana ashobora kuba arwaye tugashakisha uyu mutere kugira ngo tumuvuze bikunde atariko uyu munsi umusaruro w'ibyo nakoze n'uyu icyo nshaka rero kugira ngo mvugeho kano kanya nuko ejo ndi yakoze ubukwe nari mari kandi mpamya neza ko ari ubukwe butamutunguye yarabuteguye rwose nuko yateguye kandi nari nzi neza ko byanga bikundende bitewe n'izina amaze kugira bigomba kugenda neza ariko ikintu cyambabaje cyangwa se ikintu gisa nkaho kigoye nagiye mbona ku mbuga ngo nanyambaga nuko benshi bagiye bagaruka bavuga yuko buriya bukwe ibintu byose yakoze yasesaguye ati wasesaguye ati birenze no gusesagura kujya kwifata ukajya gukodesha imodoka zitwara abageni za zibumbi 300,000 kuri miliyoni ukajya gukodesha Range Rover ama V8 yo kugenderamo bife yari yateguye iva nka hano turi ikagera nko ku muhanda hariya kuri cafe ndabizi cyane nari imparere kandi abantu barariye pe barananyweye habayeho na after party habe fanta ariko abantu baranyweye fanta baranyweye rwose riga n'abasiramu none se ninde wavuze ko yasesaguye nabagiye muri babukwe cyangwa se abarebye buri babukwe uko bumeze kwa ko baribaza ngo ese romantike babivugiye hese mu bukwe ko nari mpari nabagiye bagaruka kunguriza ku mbuga nkoranyambaga tujya gutangira nakubwiye ko izi mbuga nkoranyambaga tuzikoresha uko byabitagakwiriye tuvugiraho amatiko ibitatureba byo twahimbye ibihari n'ibidahari kugira ngo ducuruze Kiramane niba yarasesaguye sibyo ntekereza ko ari amafaranga ye nesi credit kandi niyo yaba ari credit niwe wazayishyura kuko yaba yarayifashe mu mazina ye yego numva ntawe bireba kukwerega ntawe uneza rubanda muhe sureba ntiyakoze ubukwe bwiza twese tugakoma amashyi uwajeje kureba ikibi yarakibonye nuwajeje kureba ikiza yarakibonye ngo babutaje bose ngo ni indyarya ntabwo wabura uvugana nese ubu ngo ubugira ngo wabura umuntu ari baje kugira ngo barebe ko utazaseba cyangwa ngo utasebye ntabwo yasebe ahagarariwe na nyagasani buri ikintu cyose kirimo imana kira successinga ahubwo umwana w'umuntu agasigara avuga kandi umwana w'umuntu se kuvuga kugira ngo byagutware iki kwavuga wowe ukora uzarebera abantu bicara bavuga abandi uretse wenda kuvuga ngo mfite channel ndi bwinjirize muri views ariko kwicara guhera ku wa mbere ukagera ku wa gatanu uvuga gusa kandi uvuga abantu uzasura uwo muntu uzasanga nta nitabureta agira yicaraho yego
ahubwo amagambo ariyo menshi yifitiye ubwo nkibaza ngo nkayo nk'umu family yewe cyangwa se umuntu muziranye mu buzima cyangwa ubundi kwa ko hari na byinshi ushobora kuba umuziko kujya gufata igihe kingana n'imyaka umunani ubana n'umugore uyu munsi muka ni n'abasilamu cyane kuba baragiye wenda kunga induwa niko babyita muri umuco hariya mu bisilamu bakava mu byo kunga induwa bakajya mu mategeko mu murenge mu wa Kigali bagasezerana bakagira ibyo bimeranya nyuma bagategura n'ubukwe ubukwe bwa burimo amafaranga pe cyane menshi regafite na famiye nini buriya Mwe kwa se wenda njewe niyo nzi ariko ni benshi pe ni benshi mana umuryango ni benshi cyane ubona yuko ari ibintu yashobora kuba yarateguye ubwo adafite bije y'abandi bantu bagiye bamuhereza runaka uyi mpamvu mvuze ngo ni benshi ntabwo nshingiye ku mafaranga yakoreshejwe wenda ngo famiye ariyo ibe yarayamuhaye ishobora kuba ari naye cyane ko arazwi afite ukuntu yinjije sibyo Kiramani ategura ubukwe bwe njyewe nari muzi nka Kiramani biraho nta nubwo nari nzi ko ari famiye y'umugabo nabimenye mu gihe cy'ubukwe mvu ukuntu umuntu nyine biba bigeze ariko niba yarakoze ubukwe bw'amafaranga menshi ndetse cyane ndetse bigatungura abantu apfuka amaherezo Imana icyubahiro ibindi byose bavuga nta kintu bivuze niba umwana yarateye inda agastragoringa muri ubwo buryo akabaho ari umuntu udafite nta nuwaririra nta nu twese tugaba dutangiye kumumenya ruko azuye umutwe ko nta mumenya ateye inda sinari narashatse nari narashatse ariko sinari muzi none ubukwe bwe burabaye ndatumiwe bisemenya ko ari famiye y'umugabo ndajya kumenya ko yasesaguye birandeba ninde wamenye ko yasesaguye atarasesagura wigeze amumenya Ese yamutwerere yangahe byo? Ese wowe uvuga ko yasesaguye wamuhaye. Na yawe birakureba. Iriya bifuzanye kiragitoke base. Ese yungi ndo wase base. Waramutelefoni uramubwira uti ibirori byagenze neza rwose Festus Imana izakubakira. Nukurebera hariya wajye uzarebe n'abavuga ibintu nk'ibyo ngibyo benje. Kandi nyamara abantu basebanya baba bafite umutima mube dorejo bundi narapostinze. Hari umuntu simuzi yanditse inkuru ya Clapton ashyiraho ngo arayipe. Ngo yapfuye nanjye narayibonye. Warayibonye kuri Instagram. Mbona Clapton yabipostinze aravuga ngo Imana ibababarire. Nge numva birambabaje. Tewe n'uburibwe yanaciyemo nuko muzi. Amaze iminsi yimereye nabi. Umuntu urajya kumupostinga ntiwabuze ibyo umuvuga wacecetse. Aho ujya kubona ukabona hari n'indi nabonye ngo na meeting yapfuye ngaho ndebe inde niba abantu barabuza akazi nese mpostinga ndavuga nti se nk'iyi mbobo yingegera yabuza akazi yirirwa itege tukabantu bifuriza ibibi yapfuye ariyo rero abanyeshyari n'abantu babi n'imitima mibi ni ntabwo bizabura mwisi ariko ibaze gufata tamunere nk'iyi ugaterekaho umugore ugashyiraho n'umwana we warangiza ukamwifuriza ibintu nk'ibi twe biriya bintu byonyine bihanwa n'amategeko uyu muntu afashwe narapostinze ndandika nanditse ibitutsi byinshi n'umujinya kuri stati ya kuri WhatsApp umupapa umwahitanye ambwira ati reka kubabara abantu batagira ngo urumushize ubisone ariko no kuri sogushira isone hari ibintu biba birenze umuntu nta n'uwameza biraramara avuye mu bitaro yimereye nabara bamaze kubagwa bwize hari ikintu nk'ikingiki nkaho wamukomeje cyangwa se wakwanditse uti gubwa neza cyangwa se Imana iguhe gukira cyangwa umuhereza n'icyo gihumbi ntabwo yabura icyo gikoresha igihumbi kireke kuko wenda ntayo ufite da cyasura nayo afite yohereze niba ntacyo ufite uho umuntu nta n'ijambo ryiza ugira ryamukomeza ryamukura mu bwigunge cyangwa mu bibazo arimo n'ukwicara turi abantu bo aho kugira ngo usa n'umutima w'umuntu ahubwo urashaka kuwusenya inyungu iri mu gusenya imitima y'abantu ni iyihe dufite ibyo nibyo bahoze bavuga ati kwa Kiramani ngo hagiye imindyarya n'abagomba kwifatira amafoto n'abastaff kwa Kiramani ntabwo hagiye imindyarya kwa Kiramani hagiye y'abantu ahubwo abo bantu bagiyeyo
buri wese afite uko yabibonye kandi uwicara akavuga ubukwe bwa Kiramani nabi ntabwo ari uko Kiramani naje gusanga hari sana afitanye n'urugo rwanjye yego uwicara akavuga Kiramani nabi urebe ko nta limite yigeze ashyiraho kumwe abanga umustari ngo wowe ngufite invitation ngo biki nta byabaye rwose nta protocol umuntu wese yari injiye pe umuntu wabo kandi wabo yabakuzi yabatakuzi warinjiraga kandi nafite ubushobozi bwo gushyira abo babonsa yarabishoboye yari yashoboraga kubikora ariko niba waraje ukanezerwa nawe akanezerwa mu gihe kinini kirekire yasize inyuma babaye urengejeho kumushyira hari urumuravuga ibigambo uri muzima tujye twicara tunitekereze sinzi umuntu nabonye avuga ngo ubukwe ngo bwari buhagaze miliyoni 20 ese zahagarara miliyoni 80 harimo igihumbi cyawe watuje niba Kiramani yarakoze mw'abanyarwanda mu bukwe bwiza bikaba bikubangamiye wamusuzugura mu cyumba wirye inzara cyangwa wowe umusuzugura hiturenze ibyo yakoze kandi niba ubona yaragaspiye yaramaze tuza kagama kuyobora aya nibyo yaramaze saye yapfushije busa hakubara mbona atari n'ubukwe mbona ari nka celebration birya bintu nge sinabibonye nk'ubukwe nyuma y'agahinda yagize yashakaga kwishima ku rwego rurengeje agahinda yagize kandi yabigeze cyane igitego kimwe kubusa yo ahubwo mwabantu mwe mwari kana none jo nabwo amugade wajyanye postinga mwariye ari kuvuga ati inyo inyama ko zigihari muri hehe ati muri hehe muze murye ibiryo birahari umuntu ufite inzara najye kwa Kiramani Kiramani arahaha cha Kiramani nakundi amusure abahinyama kandi none ni umusiramu murye ipirawo yose uyu mwana yaradukomye ahubwo umuntu nabemeza mujye mwemera nimukaje muhiga ibi nziza nimukaje muhiga ibi yarabemeje buri abona hari abastari bakoze ubukwe bubi ari umuntu nabajye kuri social media ninjoro arimo aravuga arimo aravuga ngo Kiramani ngo yakoze ubukwe bwiza ngo kurusha The Ben ngo kwa The Ben ngo fantasy arashize ako kwa Kiramani abantu barazinwe zanga gushira bifeyo nuko Kiramani yakavuze ukuri inyama zarasigaye kwa Kiramani nge ni inyama yabonye zarasigaye kandi abantu mbona bariye mbona amasani yandaga hirya hino yari yiteguye uri gusanga bari abanyamo bari kubwira abantu ati kumutatamuka ngo murye mutamuke murye ibyo birahari yo yikundira n'abantu ngo ubwire ibyo byananiye abantu yikundira n'abantu Kiramani nta mutima mubagira ahubwo mureke kumushyira mu majwi yanyu mureke yirire n'umugore neza ari kubundi umuntu nibwo agikora ubukwe nta nubwo kwa buki kurashira muratangiye muramwadutse ubundi mwatuje muko habaye bari kumutera habwo ibiryo biracyari nta kwa gatandatu ubuse byaba byagaze biracyari mugenda bahe mwabwiye ndimba ati akajya kukora na Firida akajya gukora ubukwe se sigaye mbonerwa batongana umunsi ku munsi aya ntago ndimbati yakora ibyo bintu ndimbati icyaha yakoze aracyemera kandi yagisaba imbabazi ahubwo karakana ni kareke kumusebya kakire udufaranga byarangiye bashwanye nabo ntibyoroshye nayo ndere yacinze cano nde washinze cano kugira ngo abantu bose basigaye barashinze cano ndese washinze Firdaus afite cano erega buriya njye nabonye Firdaus yarishakiraga kumenyekana eh kwa kaziranye n'umuzi none hagakora cano byiburi namwinjiriza udufaranga kuko yabyaranye n'umustari yabona cano itarebwa cyane akavuga ati reka mwa oya ibiganiro byose n'indimba ati are yego none se hari nta yindi content Firdaus ubwe n'indimba ati kugira ngo tumumenye n'indimba ati yego cano yakoze n'indimba ati uriho rero arashaka kurisha ndimbati kandi umuntu nakuvuga abana basokanye nande na ndimbati ndimbati yanze kumahira akabavugije kandi mu byukuri hari content zijyaho hano zitakagiyeho zifite inzego zizishinzwe twebwe tukazigira content ndimbati ni banze guhahira abana abayobozi barahari wibigira content kendura ashaka abayobozi bashinzwe kumutegeka ibyo bintu abikore nk'umupapa cyane ko nabonye anabikora ahubwo twaje gusanga ari content ya Firdaus babagamije nyine kwinjiza akoresheje zina umugabo afite nese ubwo twakangura cyangwa se twagira inama abandi bantu bose bagiye bacikanwa no gukora ubugo cyangwa se babanye n'abagore babo mu bihe bitoroshye ko
uyu munsi nabo bagera ikirenge cya kiramani nabo bagakora ubukwe mu gihe bafite ubushobozi. Umuntu wese abayeho afite ibimushimisha. Buriya kiramani kugira ngo akore ubukwe kuriya yumvaga ari byo byishimo bye, ashaka kugeza hariye nyine ibyishimo bye. Hari undi ufite amafaranga ari kubona ubukwe butamushimisha ku rwego yishimaho cyangwa akeneye kwishimaho. Akavuga ati njyewe aya sinzayashyira mu bukwe, nzayakoresha ibi n'ibi binshimishije. Ntabwo nakangurira abantu gukora ubukwe batabishaka. Ubushaka ni byiza, ubukwe busa neza, ariko nta n'impamvu. Unikundaniye n'uwawe mukigumanira biraryoshye, nta kibazo. Abakobwa bashaka abagabo bakire, abahungu nabo bashaka abagabo ngo abagore babakize. Abagabo bakire nta ubanga. Hizari umugabo wanzwe sureba n'umugabo utaruwa. Abakobwa atabahungu b'imyaka 20 ninga hati ati nta kigenda ati abahungu nago bubaka ati bagutera gahinda ati tukeneye abasaza. Abasaza ejo akaza kwirebera nka mado wubatse cyangwa se nkayeme wifitiye umuryango utagize ikibazo afite ugasanga gutwaye umugabo. Ntabwo ngiye wantwara umugabo. Ntabwo bishoboka. Uzuko icyo kibazo atari wowe umuntu ikinga ati ahita ari kubundi bya byageze. Ntabwo usubwo ntaho ari umugabo. Ati nicyo ati cyo kizira kubwo warakigura. Ndakubwira impamvu utanwa ari umugabo. Ntabwo ari uko hari izindi mbaraga mfite zidasanzwe abandi badafite. Yewe hari neza abandi wenda bandusha ntago mbizi. Ariko njyewe ku giti cyanjye ntabwo ntwara umugabo. Kuko uwo mugabo waba utwaye n'ubundi ntabwo yaba ari umugabo. Ntabwo yaba ntiyaba ari uwanjye. Yaba ari inzererezi. Nese utwaye umugabo ute? Umugabo se ni yisuta brutero rugasohora hanze. Nawe aratekereza. Nabona ari uwa mado aragumana na mado. Nabona atakiri uwa mado ubwo kontra izabirangiye akeneye wowe. Ntabwo waba untwaye umugabo. Genda n'umukobwa nakwishyiramo ngo umugabo wanjye ngo wishinza ku mugabo. Ahubwo se uwo mugabo ureba hariya akareba na hariya. Ushaka kurebera ahantu hose icyarimwe. Nta mukobwa utwara umugabo w'abandi. Ge sinjyana nabyemera. Ahubwo abo bagabo ni imbesire n'ingegera zirwa zibunga nyine. Kandi iyo umuntu ari inzererezi nyine arazerera. Ntabwo umuntu yaba afite uruzerero muri we ngo umushikamishe mu ntebe ngo icara. Kandi aremye mu rubungo arabunga gusa. Ku bantwariye umugore bantwariye umugabo, abo bagore ntago baba batwara. Umugore wanjye ngo nagacyitaho ngo niyo mpamvu ngo bajya gushaka ngo abandi bakobwa ngo ku ruhande. Ese uwo mugore wa mushahara ngo amwishyuriramo inzu. Uwo mugore utiyitaho wowe wamwitayeho. Niba ubona hari aho atageze umukunda, ni uwawe. Wamubwiye akiyitaho cyangwa wagize icyo ukora nk'umugabo we, ukagira icyo umufasha kugira ngo umubone neza. Aya ngo yabyaye kabiri ngo nange ntago abakiyitaho. Yabyaye kabiri? Yabyaye kabiri ngo nange. Ubwo byari ibyo kwita ngo bazi neza ko nyine ngo birangiye. Wamwigishije se uko biyitaho cyangwa ukamwibutsa inshingano ye wamusanganye. Erega buriya impamvu mu rugo ari ukuzuzanya nibyo ngibyo biba bigomba kuba mu kuzuzanya. Niba nitaye ku bana wowe wampaye, iyo ntwise uba wanteye inda, sibyo? Abo bana n'abanjye nawe. Ndi kubitaho nkiyibagirwa, ndi kwita ku rubyaro rwawe. Kuki njye utanyibuka mu gihe njyewe niyibagiwe? Nyibuka nk'umugabo wanjye. Umariye iki se? Niba ubona ntari kwiyitaho nitaye ku bana ugahita ukata, uri inzererezi. Nukuri. Niba unkunze kuko nkaba ndi umugore wawe, nyibuka. Ubwo uti nyamara abantu bitayeho cyane, ariko nanjye ndashaka ko bigenda gutya. Nta rugo rubaho rutaganira. Yego. Mukaganira kuko niba ari izo nzarubona sigaye acimburira hano, wari waramenyereye ko ziwaye zishinze nk'izamado. Mwibutse ko sari baho ayigemo. Kitse niba ayo mafaranga ahubwo yarashize. Akaba adafite ayo kugweza. Muri izo. Yego, muri izo nzererezi muri kumwe nawe haba hari ikintu uzitezeho. Ubwo arabo bibaho nyine, ubwo sinzi nyine njyamvuga ngo bizabakoraho ibyo bintu. Ahubwo mugore uzi ko bagutwarira umugabo, cyangwa mugabo uzi ko bagutwarira umugore. Dore hari abagore imitima ihora imeze itya, umugabo arasohoka ngo avuganye nande, yagira ati ninde yicaye hehe. Ubu ko yavuye mu kazi ubu ntiyicaranye na mado, akabara arimo ukabura telefonye sibundi wakonta ubundi. Iyo insecurity ufite ni iyi, wa mugore we uzi neza ko utari mwiza, hari abakurenze bamutwaye ubwo.
Nawe ubwawe nyine hari ukuntu uba wiyiza. Cyangwa bazi kwiyitaho. Bazi kwiyitaho. Witeka agaparufe keza. Bari guhumura. Kuki ufite insecurity kandi uzi neza ko umugabo wawe agukunda? Niba gukunda watuje, ntaje ndaragaruka. Ariko nibuzi ko hari ingeso umuziho kandi udatuje. Byanze bikunze hari defo wiyiziho uzi neza ko ntaje ndatazagaruka. Kandi ibyo bikunda gukorwa n'abagore rega. Binjiji agahora umutima uhagaze ukumva nyina afite ubujiji budasanzwe so umugabo niba yaraguhisemo muki Maria ugakora ubwo bukwe wa mugani wawe ngo ubukwe cyangwa se mukabana akamuka mubyaranye kanga hataha buri munsi atararara ijoro cyangwa ngo arara dahari yego iyo insecurity ufite ni iyi cyanze bikunze ubwo byaye kabiruzi ko washaje cyangwa gatatu uhari ukuntu nyine nawe ubwa utiyizeye niba utiyizeye hagara n'umuhagakanzu kawe n'ubundi ugasanga wapi ugikwiramo nyine hari gihe ubu noneho amabuno araza kurikora abashyizemo za niba ari tangawizi basigaye bashyira mu gibuno ni tangawizi ibyo byo nabyo ni magi narabyo erega iyi mihanda Ese ko n'umva mfite makuru yose. Ni magi we, asigaye bashyira nk'umwe ngo bumagi, bikagenda bikabyimba bikamera nk'ishashi bahaze cyangwa igipirizo. N'umva magi zihenda. Nari ngiye kubivuga. Sinzi ngo ejo ni numvise umuntu ari ngo agiye kuzihanga ngo ebyiri wanze ahubwo bagiye kujya batanga kamwe n'igice. N'igice cyama ni gice bazapfundura. Ubwo bazaba ari ijana. Oya. Kombere bajya kugura magi ugasanga ngo ni eshatu. Nongo uyu munsi ngo ne byira ariko ngo yakabiriye guha yumva ari gushidikanya avuga atari kuwayikatamo kabiri nka muwagace kayo yakabiri nago je kamagize eh ubu basi mu bigo bya dore ngewe nsengera muri apasi ndo mudive ariko inkuru ziba zicicika numva mu bana bakobwa baki ubu byumva bicaho bikomeza aya makuru arahari ko abakobwa basigaye bisesekamo za magi kugira ngo amabuno agenda angana arya birakora se ndabizi se ko ntarabikora ntago mbize mana yange ariko ubwo birakora none se ubwo byageraho bivugwa bikamenyekana mwagira inama undi ko zabikora haraho bitakoze haraho nagiye nsanga bafite amavuta bisiga asiga ku kibuno ngo bikagenda bibyimba bikaza bibuno binini ubwo ayo mavuta ariko ngo iyo yaretse ngo birakirekera umukobwa wabihindangiye naramubajije nese niko wowe warabikoze ati narabikoze none se birakora yari kubwira mugenzi we twegeranye ati birakora atari ko ngewe ati narabihagaritse mbona bitangiye kugabanuka bisaba ubwo guhora wisiga uru guhora wisiga ni nko kwitukuza none se ibyo bintu wazabivamo ibintu bitarangira ukora zabivamo ntago wabivamo Ariko bantu kuki batajya bumva ko bashimishwa n'ubwiza bwabo cyangwa byanze bikunze. Burankunda ari negahongahira cyane. Byanze bikunze iyi Imana iguhaye intoki nziza cyane. Amano ntaba ari meza. Yego. Ako kantu ko nubwenge. Ishobora kuguha amano meza ariko ufite intoki. Intoki mbi. Usa neza uri mwiza cyane mu maso. Ntabwo bishoboka ko wanatera. Ushobora kuba ufite umwera ku maguru. Mu mano. Ufite umwera mu mano sibyo eh uri byanze bikunze kumubiri ikaguha mukanwa heza ariko uteye nabi isura ari nziza ariko yamabuno keneye ntayo ufite cyangwa se ufite yamabuno manini ariko ibere rigera ruguririye nta muntu ushobora kuba mwiza hose cyangwa se ukaba mwiza hose ku mubiri ariko umutima ntawe wabana nawe umeze nka makara rero niko tumeze abantu tukwiriye no kwakira icyo kintu ahubwo ukavuga uti icyo kintu cyiza mfite ese ntabwo ndi kukiratana mbanye n'abantu amahoro nta kibazo gihari ukiko ugakontrola ibyiza ufite n'ibibi ufite ukaba wabije ha kuvuga ngo ibyo bintu byo kwiyangiza usiramo ibiki wisiga ibiki cyo ntabwo mbishyigikira cyaho kaburi inzobe ejo nkabona babaye umuzungu ariko akantu ahubwo numvishe mu gitondo nagashyize no kuri status nzi niba wakabonye ngo uyu muntu yitukuje nubwo nkongo buratukura ntiyongere gutekereza cyabiri
sinzi nibiriya hari nuzo zira zimi vein bazita vein zira zitwara maraso cyangwa se zitransfera nyine nuzi niba ari maraso mu mutwe cyangwa se mu biro w'umuntu nazo hari ukuntu nazo ngo burimo kuzicirega ugatangira ukazibona warayagaye kandi wari ugasanga niba ari umutsi wajyanaga maraso niba usiga na utukuza hano mu maso ugasanga na ubwa wino gikora neza mureke kwitukuza ntarubwo namategeka byemera n'abantu bayafita mu mavuta ahubwo sinza hano bayagurira hizo ko twayirukanye twayamaganye umuntu uze yabura uko yitukuza ntiyashyushya n'ubutakimena hagato oya rekareka aho abushaka kwiyahuraho aho ushaka kwiyahura pe ntabwo wabura uko witukuza ariko kwitukuza ni umuco mubi pe nta n'umuntu ngiye witukuje nari nabona mwiza iyo ari mwiza yaseye neza mu maso amaguru usanga arizatanga wize ariko cyiza cyangwa ngo ntabwo bajya bagenda ku manywa bagenda mu kagoro bacya nijoro izuba riragukubita ugahita uhinduka tugatutubikana kugira ngo uvuye muri sauna icyo gihe ariko ashaka kwitukuza ni umuco mubi nago nacira umuntu rubanza wenda muri umuntu afite uko abikunda ariko mbona n'umuntu witukuje uruhu rusaza asaza abukuntu atagira adasa nk'uko yasaga yewe ni ikibazo gikomeye mureke ka mukesha mwisige amugikotora mwiyange cha ubwo bazakuyobeka ubwo babwira amavuta wisiga yariho ngewe se mu maso sinjya nisiga amavuta niyo mpamvu nisiga bisanzwe hanze amavuta yitwa amara niyo mpamvu ubanza nahenze amara niyo mavuta ya make abaho niba ari bibiri ni make cyane rwose n'igihumbura yabona ntago kwisiga ntago njya mpendwa n'ikintu kitwa kwisiga ngewe nta nubwo cyampenda madose twasozereza se n'uburi yara sha dusoze soze kabisa katubashimira abantu bose baduhaye umwanya wabo ndetse tubabwira yuko ese filime ntago ukize ikina ndazikina cyane ahubwo ego zabaye nyinshi makutiragaruka vuba hawe narinshoje ntabivuze makuta rwose mu gihe gito cyane episode murayibona nawe arabayaje biri mu nzira ko azaza ariko tugiye kuba dukina online ariko nawe azajya aba akina makuta yagarutse umuturanyi nyirimo yewe zabaye nyinshi ubwo rero bwo bashaka kugira ngo bagukurikirane ndizera neza ko bagiye kongera kukubona ukundi yego cyane filme sinaye zireka zo ndacyazirimo cyane yego turagushimiye cyane urakoze namwe murakoze cyane